Amazina yanjye nitwa Nice. Yanjye nitwa Cyubahiro Egide. Twitabiriye show yitwa Jo Gospel Talent Show, kandi turabinginga kujya mu do supporting. Turi nimero kabiri, mukore subscribe, share, comment and like, kandi mukomeze mudushyigikire tuzamure umuziki wa gospel, tuzamure cyane. Tugiye gusubiramo indirimbo ya Janvier yitwa Jehovah, ndetse n'indi ya Nahawe Ijambo ya Vestine na Dorcas. Kambaro jeze mumahina warurwa nyuru hereye mumisi imenwa yabatu kwenaka warahicececece urafuka. Mureke, shande, nara demere.
nkwereke nshime naratemerewe mureke nkwe naratemerewe umutima wanjye wawushushe amashimwe Abdari bikoye, waratawaye, waratawaye